kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Bana b'Imana, nimuhumure tugendane na Yesu buri munsi mu butumwa. Ta la mission. Reka twakire ihumure rya Yesu. None kwa gatandatu cy'umwaka cya mbere cya Adventi, tariki 4 Ukuboza 2021. Isomo rya mbere mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwa 30 umurongo wa 19 kugeza kwa 21, wa 23 kugeza kwa 26. Mbaga y'i Siyoni, mwebwe batuye Yeruzalemu, ntimuzongera kurira ukundi. Igihe muzaba mutakambiye Uhoraho azabibuka, nabumva azahera ko abasubiza. Mu makuba azabaha umugati, abaha amazi igihe cy'amage. Ugomba kukwigisha ntazongera kwihisha ukundi, uzamwirebera n'amaso yawe. Igihe uzaba ugomba kugana iburyo cyangwa ibumoso, amatwi yawe azumva ijwi rivuga inyuma yawe riti, dore inzira, nimuba ariyo munyuramo. Uhoraho azagusha imvura mu myaka uzaba wabibye mu butaka, buzarumbuke umusaruro utubutse kandi ushimishije. Uwo munsi amatungo yawe azabona inzuri ngari arishamo, ibimasa n'indogobe bihingishwa, birya ubwatsi buryohereye bwabikanwa isuku. Ku munsi w'icyorezo iminara yose izahirima, ku misozi yose no kutununga twose hazavubuka amasoko menshi y'amazi. Igihe Uhoraho azaba yapfutse ibisebe by'umuryango we, akomora ibikomere byawo, urumuri rw'ukwezi ruzaka nk'urw'izuba, naho urw'izuba rwikube karindwi ngaho rwabaye urumuri rw'iminsi irindwi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 147. Hahirwa uwiringira Uhoraho. Mbega ukuntu ari byiza kuririmba Imana yacu, ntibigira uko bisa kwisingiza uko bikwiye. Uhoraho wubatse Yeruzalemu bundi bushya, azakoranya impabe za Isiraheli. Niwe ukiza abafite intimba ku mutima, maze akomora ibikomere byabo. Amenya kubarura inyenyeri zibaho, akazivuga zose mu mazina yazo. Umutegetsi wacu ni igihanganye n'umunyamaboko, ubwenge bwe ntibugira urugero. Uhoraho ashyigikira ab'intamenyekana, naho abagome akabacisha bugufi. Hahirwa uwiringira Uhoraho. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu kwanditswe na Matayo, umutwa 9 umurongo 35 kugeza kwa 38, n'umutwa 10 umurongo wa 1 n'uwa 6 kugeza kwa 9. Muri icyo gihe Yesu yazengurukaga imijyi yose n'insisiro yigisha mu masengero yabo, akwiza inkuru nziza y'ingoma, ari nako akizwa icyitwa indwara n'ubumuga bwose. Abonye iyo mbaga y'abantu abagirira impuhwe, kuko bari barushye kandi bameze nk'intama zitagira umushumba. Nuko abwira abigishwa be ati, imyaka yeze ni myinshi ariko abasaruzi ni bakeya. Nimusabe rero nyir'imyaka yohereza abakozi mu mirima ye. Amaze guhamagara abigishwa be 12, abaha ububasha bwo kuganza roho mbi no kuzirukana n'ubwo gukiza icyitwa indwara n'icyitwa ubumuga cyose. Arababwira ati, nimusange intama zazimeze umuryango wa Isiraheli. Aho munyura muvuge ko ingoma y'ijuru yegereje. Mukize abarwayi, muzura abapfuye, ababembe mubakize, mwirukane roho mbi. Mwahawe ku buntu, mutange ku buntu. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Mwahawe ku buntu namwe, mutange ku buntu. Cyo nimugende mwigishe ntumwa zanye, cyo nimugende mukwize inkuru nziza, aho mugera muzaba batise. Nanjye iminsi yose turi kumwe, ntimugire ubwoba. Bakristu bavandimwe, nimuhumure. Imana iratuzi, ntizadutererana bibaho. Niba afite Yesu mfite icyizere cy'uko ntacyo naba. Niba afite Yesu mfite byose, ntacyabuze kwa Yesu. Bakristo bavandimwe, dufashwe n'amasomo y'uyu wa gatandatu, tugiye kuzirikana ku butumwa bw'ihumure. La mission de consolation. Kujya mu butumwa no kwamamaza impuhwe z'Imana, guhumurira no guhumuriza abandi. Ngiye intego y'ubutumwa bwose wakora. Ntabwo ari ukubwira abandi gusa ko Imana ibakunda, ahubwo kubereka Imana. Kora ndebe rutavuga numve, baho ndebe ikabibanziriza byose. Kuba nk'umukristu ubuzima bwigisha, ubuhamya bwawe bw'ubuzima urugero rwiza. Iryo ni ryo somo riruta ayandi yose watanga. Ubuzima bw'ihumure. Umuromani we kera, kubera ko ashaka kwigarura ibihugu byose,
agashaka kwigira centre ku neza cyangwa ku ntabi ni wajya agaca wa mugani ati si vis pacem parabellum si tu veux la paix prépare la guerre ngo niba ushaka amahoro ngo tegura imirwano tegura intambara ye baba we generali w'intambara w'imirwano ni sekibi ni shitani ngo ubwo rwa butumwe bwa shitani n'ubundi intambara kuvura amahoro umwiryane amakimbirane naho ubutumwa bwa Yesu ubwo ni amahoro n'urukundo n'ubutabera ihumure guhumurirwa guhumuriza guhumurira guhumurira abandi ineza nguko kwamamaza impuhwe z'Imana Yesu ahumura impuhwe Yesu ahumura ubugwaneza muri aya masomo tujye kwibanda ku magambo abiri amahoro n'intambara turaza kubona ko wabishaka utabishaka hari abantu bamwe bahawe ubutumwa bwo kwamamaza imirwano n'intambara kandi byaba batumwe n'uwo musaza nivugira ngo wonyine usaziye mu ngeso mbi mu kibi se kibi shitani ariko hari n'abandi bafite ubutumwa bwo kwamamaza amahoro y'impuhwe ubutabera urukundo ukuri abo rero nta gushidikanya batumwe na Yesu Yesu mahoro Yesu nzira ukuri n'ubugingo Yesu nyiri impuhwe niba uri muri aba byaba amahire pe uri umukristo ukaba uri intumwa ya Yesu nyine niba kandi ubuzima bwawe uhugiye ku kibi muri iyi minsi uzirikane ko nta mahoro w'umunyabyaha ese njyewe nisuzumye ntibereye kandi ndihenze ubutumwa bwanjye n'ubw'amahoro cyangwa n'ubw'imirwano natumwe na sekibi cyangwa natumwe na Yesu ndi intumwa ya Kristo cyangwa ndi intumwa ya shitani niba utari kimwe uri ikindi ijambo amahoro riva ku nshinga guhora n'ikimenyimenye mubyeyi mwe muzi gucumba ubugari uzafata amazi ya marike ukoze mu kiganza ndabizi uzadubuhamya ibyo wumvise uko byagenze icyo gihe ubikoze waba ugiye gushakira amahoro mu ntambara nk'ababanyaroma ba kera twavuze haruguru ayo mahoro nta kindi akurura usibye ibikomere ibisebe navugaga ibisebe kuri roho ndetse no ku mubiri amazi ya marike yawe yakozemo akaboko ngo wumve n'ibifu iza kuyafata icyo gihe waba uri inkunguzi waba umeze nka kagakecuru k'inkunguzi kabyina n'igisebe iyo bavuze amahoro ihumure ubutabera ukuri urukundo imbabazi impuhwe uhita wumva ari ikintu kiremereye ko ari amagambo ufite ireme n'ishingiro n'isingiro avec consistance ireme aremereye afite ibiro byinshi mbese ukumva ari uguhumurirwa wahoze utekanye ukumva uri guhumurirwa na Yesu ni icyiza naho wavuga nk'ijambo nk'akavuyo desordre umushiha urwango imirwano ubusambo intambara ubukegera ubuhabara ubusinzi ugahitamo nk'imbete ziri gutaruka aya magambo wumva mu kanwa nk'aho ateye isesene la noze iyo utarukuye no kuyavuga ngaho se kuko muvandimwe birebe mahire niba amagambo yagutera isesemi mu kanwa kuyavuga gusa hacura iki uyashyize mu bikorwa noneho aha birumvikana n'igisebo c'est la honte ni soni none se muvandimwe koko wakwishimira igisebo ngaho reka ayo magambo agutera malaise tuyavane mu kanwa kacu pe mu mutima wacu maze twimike amagambo aduhesha agaciro akagahesha Imana akagahesha n'abandi amagambo y'ihumure nka Kristo ubutumwa bw'ihumure kwamamaza impuhwe za Nyagasani iki gihe cya Adventi ni igihe cyiza cyo kwakira impuhwe z'Imana kwitegura Yesu Mesiya Yesu nyiri impuhwe waje kuducungura kubera impuhwe ze ya misiyo ya Mesiya kuduhuza n'Imana Data kutugeza hehe mu ijuru niyo misiyo ya Kristo nuko rero muvandimwe mu Kristo ubutumwa bwose wakora hano ku isi iyo bwava bukagera wazenguruka ibihugu byose niba atari ugukorera ingoma y'ijuru biguharanya uzabivemo kuko ntacyo nyine byakumarira amasomo uyu munsi arimo ihumure ubutumwa bw'ihumure la mission de consolation mu isomo rya mbere turumva ukuntu uhoraho azagarura icyizere umuryango we wari warajyanywe bunyago n'abanyasiriya Isaya rero arawukomeza awizeza ko Imana ibazirikana uhora kuzirikana kandi arakwibuka Isaya yagize ati mbaga y'Imana y'i Siyoni ntimuzongera kurira ukundi igihe muzaba mutakambi uhoraho azabibuka nabumva azahera ko abasubiza amen guhozwa marira ababyeyi ngo ubu bwa butumwa bw'ihumure guhozwa ana by'umurimbyi wa Zaburi yagarutseho uyu munsi ati hahirwa uwiringira uhoraho amen iyo wiringiye uhoraho urahozwa bana b'Imana rero ntabwo Imana yibagirwa umuryango wayo impuhwe z'Imana ku muryango wayo zigereranywa na za mpuhwe z'umubyeyi uri konsa umwana wa muyo udashobora kwibagirwa ko ari konsa za mpuhwe zihoza zihumuriza
zikomeza abana b'Imana nkuko twumvise Yesu mu ivanjiri yazengurukaga imijyi n'insisiro agenda agira neza umva ukuntu Yesu agira neza akiza abantu bose nange uyu munsi arifuza kunyura iwanjye mu rugo rwanjye mu mutima wanjye ahashyira amahoro ahashyira ituze ahashyira ihumure bityo iwanjye mu mutima wanjye ntihabe hari gututumba cyangwa gutogota nk'ayamazi y'amarike ahubwo hahoze guhora ababyeyi amahoro y'umutima Yesu yamara kungirira impuhwe nanjye nkazigirira abandi Yesu mpoze nanjye mpoze abandi ngiyo mission voilà la mission c'est rencontrer l'incroyant gukiza guhura n'umuntu utemera ukamwemeza cyane cyane n'ibikorwa ibikorwa byiza twumvise muri ivanjili Yesu nyirimpuhwe nyuma yo kubona nyine iyo mbaga ifite icyo kibazo hari ikibazo cy'ubukene kubura umushumba Yesu yagiriye impuhwe bari bameze nk'intama zitagira umushumba nuko yohereza mu butumwa intumwa ze yari amaze gutora nyuma yo kubatoza no kubaha ububasha arabohereje ati nimusanye intama zazimye z'umuryango wa Isiraheli amen kuzimira ni ukwiyandavuza ni ukwikubita mu isayo ni ukugwa ntubyuke ntugarukire Imana ngayo amazi y'amarike ishobora kwirohamo bya byaha bisharira birura bifite ubukana ayo mazi rero y'amarike twajyanye n'umunyabyaha ukomeza kuyakozamo ikiganza cye ngo yumve uko bimera akaboko ngo uko kugundira icyaha ngaho mwana ugundira igitanda kubera ibitotsi uko niko kuzimira mu ngeso mbi turumva intumwa zigiye mu butumwa uyu munsi ijambo ubutumwa ko twagiye turigaruka mu minsi yashize ari naryo ritanga ijambo misa rifitanye isano ikomeye na misa biva ku nshinga y'ikilatini mitere envoyer kohereza gutuma anantero mu kilatini padiri avuga misi humuje ati ite misa este c'est l'envoi nimugende mu butumwa ubutumwa bwo guhumuriza abandi ubutumwa bw'amahoro iyo misi humuje ni uguhumura nyine ugahumura ubu Yesu umukristo wese agomba kujya mu butumwa kujya kwamamaza impuhwe z'Imana mu baturanyi mu barwayi abavukanyi abababaye abashonji n'abandi bose bakeneye ubufasha bwacu dore ko ntawe uri ku isi nyine udakeneye ubufasha bw'abandi udakeneye ubufasha bw'Imana guhumura no guhumuriza ubutumwa bw'amahoro atari ubutumwa bw'amarike amazi y'amarike babyeyi uyu munsi nanjye nze kwibaza ubutumwa nkora mission niba ubwo butumwa bw'amahoro ari impuhwe gusa ari urukundo cyangwa niba naratumwe na sekiri kuko nabyo byabaho ngatumwa na sekiri kugira abana b'Imana nabi baroha kubavika mu ngeso mbi y'amazi y'amarike bityo amahoro akaba make tuzirikana uburyo Yesu atugirira impuhwe intama zazimiye niba natwe nyuma yuko tuba twagiriwe neza niba inyiturano y'ineza koko ikomeza kuba ineza cyangwa ikaba intabi intambara inyiturano y'ineza ababyeyi Yesu wakugiriye neza umwitura iki wasanga umwitura kwandavura gucumura ngo umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika ngo umukobwa witagarukera ikibaye yari ari ku rugendo yarimbye nuko ariko akaba yari yananijwe n'urugendo yari ku nzira ari kugenda dore ko yari yambaye yaminuje nk'uwiga muri kaminuza nivugiraga nyine kuminuza yo kwambara miniji ari nako kuminuza nyine bishobora kuviramo kuminuza mu ngeso mbi z'urukoza soni ubwo rero rukera ikibaye yari yananiye ku rugendo urugendo rwamugoye nuko ari ku nzira nubwo bwema bwe n'icyubahiro cye aza kubona imodoka ya fime itabona ngo nyaboneka mugirire impuhwe bamuhere ifuti shoferi akaba yamubonye kera kuko asanga aramuzi barigeze bakundana ariko rukera muri iyi misiyo yari ingenza bitewe n'ibindi yaravuyemo nuko wa musore ayimugirira impuhwe amushyira mu modoka ngo mufashe ku rugendo wa musore asohoka gato wigiye kwitaba telefoni hanze warukera ikibayeze muri ya modoka arebye muri tiruwari abonamo amadolari menshi wa musore nyine yaravuye kubikuza kuri banki nuko rukera ikibaye arayeterura yose ayahisha muri sakame ye agira ngo niba mugeze imbere ababwira ko rifuti irangiye ajye gusohoka ubundi yibikeho rwa rufaranga arukenyerereho nuko wa musore yinjira mu modoka ngo bagende ariko mbere yo kwatsa imodoka abwira rukera ikibaye ati sheri ndagukunda cyane ariko reka mbanze nkwere icyo petit frere turi kumwe aho ngaho nyine inyuma mu modoka yaguhagurukiye nyine ngo abe ari wowe wicara imbere ngo uwe inyuma rukera ikibaye ahindukiye n'isoni nyinshi areba wa petit frere rukera ikibaye arebye inyuma atekereje uburyo yatereye rwa ruboho rw'amafaranga isoni ziramubumba kandi petit frere yamurebaga we yari azi ko ntawe amubonye kandi petit frere yamubonye kera nuko yicecekeye yari icya nyuma ari kumurebye akora byose rukera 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 mbega wowe dore icyo noneho bita mission rate ya neza ugiriwe iturwa inabi
kurya abakristo bavandimwe iminsi y'igisambo ngo burya irabaze mu gihe kimwe bizagera ufatwe kandi byaba kandi umwari guseba ababyeyi ese mubyeyi wowe ko kandi byakubaho uvuye nko muri misiyo nk'iya rukeri kibaye muri ubutumwa bwa rukeri kibaye ngo kwiba uwo rukugiriye neza ngo ntawakubonye wahuza ute amaso na petit frère wahuza ute amaso n'umuntu wagiriye nabi n'umuntu wahemukiye wa muntu wateruye amafaranga muzahuza guta amaso usije ko hari abatarakubonye ariko uzirikana ko imana yakubonye cyaje utero wa mutungo w'abandi ukawibikaho imana yarakubonye wari gitira he wahungira he ngeze isoni nk'iz'imisaraba 50 c'est ça la honte isoni mu cyaha ariko se nk'umukristo uri muri advent uri kwitegura umukiza nkomeze ndindire yamvuga izanyuzurizweho ngo gufashwe niyo gisambo ngo mu gihe bataramfata ngo ubwo nyine ngo ndakomeza nitegembye nkomeze nibe bakristo bavandimwe burya heza tubikira ibanga pe yeza aratugoragoza akaduhendahenda ngo tuve mu ngeso mbi tureke ubwo butumwa bwa shitani budutera isesemi butera abandi isesemi ariko umunsi umwe hari igihe kizagera shitani ikabishyira habona kuko shitani burya ntabangigira hari igihe ushobora kubikira ibanga kandi ari amabati azabomborana kandi agatema abandi nawe akagutema bityo ukajya ukorera shitani nijoro misiyo ya nijoro ababyeyi birababaje abakristo bavandimwe hari abakristo benshi b'indani yewe bajya mu butumwa ubutumwa bw'imana ku manywa bakabukora neza abareji abakarisimatike abanyamutima inkoramutima abaririmbyi bakaririmba bagahogoza ku manywa ariko nijoro ryagera abakristo bavandimwe ye baba we ikama nk'ukoza agati mu ntozi tukajya ku kiraka cya shitani bamwe ubwicanyi ubugambanyi byose bikorwa nijoro hatabona mu mwijima nijoro iwanjye nijoro mu baturanyi umwijima icuraburindi ingeso mbi z'urukoza soni byose bikorwa nijoro nijoro mvuga ni ukwihisha amaso y'abantu ariko imana yirakuruzi petit frère ari inyuma arakuruzi kwihisha abantu ariko imana ntushaka kwihisha rukeri kibaye we mbega wowe niba nshaka amahoro koko biransaba gukora cyane no kugarura iby'abandi byose nangije nibye natwaye nkabigarura mu mahoro uyu munsi yezu urange arampamagara k'intama yazimiye akantumaho intumwa ze zije mu butumwa kunkoraho ubutumwa intama zimwe muryango wa isiraheli urimo nanjye ndimo bityo ngashobora kugarukira yezu kuko nta mahoro umunyabyaha kuba kure y'imana no kubura amahoro nta mahoro kuguma mu kinyoma kwitwikira ijoro nifuje mwese ubutumwa bwiza ubutumwa bw'amahoro buri munsi duhure na yezu buri munsi tumwereke abandi buri munsi amen mwese imana ibahe umugisha imana data na mwana na roho mutagatifu amen padiri masumbuko na disilasi wa diyosezi ya cyangugu akira